Muraho neza bakunzi ba Storyteller Rwanda. Ndizera ko aho muri hose mumeze neza. Uyu munsi wowe nkurikiye nkuzaniye amakuru amatwi yawe atigeze yumva. Ese wari uzi ko kuri iyi si dutuye hariho na passport iri international? Ya passport uba ufite ikaba yakwemerera kujya mu bihugu 150. Hari uburyo wayibona kandi n'ubwene gihugu bwawe ukabugumana. Niba uri umukongomani, niba uturuka i Burundi, niba uturuka Tanzania, niba uri umunyarwanda, ukagumana ubwo bwene gihugu bwawe ariko niyo passport ukabugifite. Uko isi igenda itera imbere niko igenda irushaho gutanga amahirwe ku bayituye. Iyi passport mpuzamahanga ngiye kukubwira ishobora kugufasha cyane kuri wewe umushoramari, wowe ukeneye kujya kwiga mu kindi gihugu, wowe ukeneye kujya gukora mu kindi gihugu, ukaba wajya gushakirayo ubuzima utiriye waka indi visa kuko uba ufite iyo passport iri international. Ubu tuvugana byose birashoboka. Ushobora kubona passport mpuzamahanga y'igihugu cya St. Kitts ndetse na Nevis, wowe n'umuryango wawe. Iyi passport mukayihabwa hatitawe igihugu icyo ari cyo cyose mwaba mukomokamo. Wibuke ko umuntu ufite ino passport yemerewe kujya mu bihugu 150. Niba uturuka muri Afrika, niba uturuka muri Aziya, India, especially nk'abantu bo muri Nigeria, hari barriers baba barashyiriweho ukaba utemerewe ku applyinga kuri opportunity runaka bitewe n'ubusikama bwagiye buhagaragara cyane. Ariko niba uturuka muri Nigeria n'ahandi hariho hose ku isi, wemerewe kuba watunga ino passport, ukaba the owner y'iyi passport. Hari impamvu ino passport idasanzwe. Reka nkubwire ikizakumarira mu gihe uzaba umaze kuyifata mu biganza byawe. Icyambere, harimo guhabwa uburenganzira bwo gutembera nta visa mu bihugu birenga 150 birimo nk'ubwami bw'Ubwongereza, UK, Canada, United States of America ndetse n'ibihugu byose byo muri Europe. Ikindi harimo kubona ubwene gihugu buhoraho ku bana bavuka nyuma y'uko ubonye iyo passport. Bahita bahabwa uburenganzira busesuye kuri iyo passport. Amahirwe itanga nabo bakaba babasha kuyabyaza umusaruro. Ibyo kandi bigakorwa batiriwe bakindi kuko umubyeyi wabo cyangwa se ababyeyi babo baba bafite iyo passport. Ikindi kuri no passport cya gatatu nuko kuyihabwa bitagusaba kureka ubwene gihugu wari usanzwe ufite. Niba wari usanzwe ufite ubwene gihugu bw'Ubugande cyangwa se bwo mu Rwanda, kugira ngo uhabwe no passport ntibigusaba kureka ubwene gihugu bwawe. Ushobora kuba ufite ubwene gihugu bwombi. Ikindi cya kane nakubwira kuri no passport nuko ku muntu uyifite bimworohereza gukora ingendo. Nubwo atari rwo rufunguzo nyamukuru rwakuzana Canada cyangwa se rwatuma werekeza muri United States of America, iyi passport igufungurira amahirwe yo kubona visa mu buryo bworoshye mu gihe wifuza kujya muri kimwe muri ibyo bihugu nkubwiye. Mu gihe uhisemo kujya gutura muri St. Kitts na Nevis, ntabwo uzishyura umusoro ku mushahara. Iki ni igihugu gifite politike y'imisoro yoroshye kurusha ahantu henshi ku isi. Ikindi kandi ubuzima bwaho buroroshye. Ibyiza byo gutunga ino passport ni byinshi cyane. Ibi nkubwiye hano ni bikeya. Ahubwo ikibazo gihari, ese wowe ukurikiye kino kiganiro waba wemerewe gutunga ino passport? Kugira ngo wemererwe kwinjira muri program ya Citizenship by Investment ya St. Kitts na Nevis, ugomba kuba wujuje ibi bikurikira ngiye kukubwira hano. Icyambere, kuba wujuje imyaka y'amavuko 18 kuzamura. Ikindi ni ugukora ishoramari ryemewe cyangwa gutanga umusanzu w'amafaranga runaka yateganyijwe n'ino gahunda. Ikindi ni ukuzuza ibisabwa byose bijyanye n'ibyangombwa, harimo n'igenzura ry'umwirondoro, cyane background check. Hari ibintu bishobora gutuma udahabwa ino passport. Muri byo harimo kuba warigeze kwangirwa ubwene gihugu n'ikindi gihugu. Niba warigeze kwangirwa visa yo kujya mu gihugu abene gihugu ba St. Kitts na Nevis bafitemo visa free,
Ikindi gishobora gutuma udahabwa ino pasiporo ni mu gihe izina ryawe riri gukorwaho iperereza cyangwa se uri gukekaho icyaha runaka, mu gihe wigeze kwifatanya mu bikorwa byahungabanyije isura y'igihugu. Ikindi ni ukuba uri ibihemu, warafashe nk'ideni ahantu runaka, urugero nko muri banki nturyishyure, ukaba washyirwa wenda nko muri CRB. Icyo gihe kuba wabona ino pasiporo ntabwo bishoboka. Niba wifuza gutangira uru rugendo rwo gushaka ino pasiporo, hari inzira ugomba kunyuramo. Icya mbere, hitamo umu agent wemewe. Ntushobora kubikora ku giti cyawe ngo ubishobore. Hitamo rero umujyanama wemewe uri ku rutonde rwa leta ya St. Kitts na Nevis. Urwo rutonde uzarusanga kuri website ya ciu.gov.kn authorized agents list. Ndaza no kubaha link muri video description. Icya kabiri, uza dosiye yawe application ufatikanyije n'umujyanama wawe. Uzuza impapuro zisabwa, umuhikiriza ibyangombwa byose by'ingenzi. Gatatu, background check. Abashinzwe ibijyanye n'umutekano nibo bazakora igenzura ry'umwirondoro wuzuye, ariyo background check. Ndetse na nyuma yaho hazabaho ibiganiro, ari byo interview hagati yawe ndetse nabo. Nyuma yo kwemererwa, umujyanama wawe azakuyobora mu byiciro byose, harimo kuzakora ishoramari cyangwa no gutanga uwo musanzu wundi wagenwe. Ubundi citizenship yawe bibaye granted, uhabwe pasiporo yawe, utangire kuba umwe mu muryango mpuzamahanga wa St. Kitts na Nevis. Aya makuru sinagombaga kuyihererana kuko byose ni mwe biba bigenewe. Kola like, share and subscribe. Hari abantu benshi nabonye bareba zino video ariko batarakora subscribe. Niba ukeneye amakuru ku bijyanye no gutembera mu mahanga, gukora, kwiga cyangwa se gusura, kora subscribe kuko hano niho haca amakuru y'ingenzi ukeneye. Abantu bamaje gukora kukazogera, notification bayibona mu bambere iyo twa-uploadinze video. Ibyo bikabafasha guhita baprofita iyo opportunity baka-applying hakiri kare. Thanks for watching. Ntiwibagirwe gusangiza iyi video inshuti zawe ndetse n'umuryango wawe, cyane cyane kuba babyifuza. Mwirirwe neza kandi turabakunda.